Muraho neza abakunzi b'inshuti Igikoni TV. Nejejwe no kubana namwe kuri uyu munsi. Kuri uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo bwiza wakora ifunguro rya mu gitondo ukirirwa umeze neza, wumva rwose nta kibazo ufite. Hanyuma rero ndashaka ko turebera hamwe iryo funguro ku buryo usangira n'umuryango, umuryango ukirirwa umeze neza, nawe ukirirwa umeze neza aho uri. Abantu benshi usanga ibiryo byo mu maresitora byaratunaniye, yego. Ugasanga rero mu gitondo ukanasanga mu gitondo dukoresheje amafaranga menshi, kandi ayo mafaranga twakayakoresheje turi mu rugo tugasangira n'umuryango, kandi rwose ukirirwa umeze neza, umuryango nawe umeze neza, utagiye ku ruhande, kuko ibintu byo ubu ngubu byose birahenze. Agakombe k'icyayi twajyaga tugura 100 kamaze gutumbagira kageze muri meza. Kugira ngo rero ujye kugura omelette mana yanjye muri resitora uhenze kuri pe. Umugati ni ukuvuga ngo rero ndashaka ko turebera hamwe uburyo bwiza rwose wafata ayo mafaranga wayakusanya ugasangira n'umuryango, umuryango ugasigara wishimye, nawe ugasigara wishimye. Ukavuga uti numva uri umwana ufite akazi, ukavuga uti umunsi ndasangira n'iwacu, ku buryo basigara bameze neza, ababyeyi banje n'abavandimwe banje, nawe umupapa turasangira n'umuryango usigara umeze neza, mama ndasangira n'umuryango, ku buryo umuryango wanjye usigara umeze neza. Rero ni mukanya nkuko rero maze kubibabwira, tugiye kubirebera hamwe iryo funguro dushobora kwifashisha mu gitondo tukirirwa tumeze neza rwose, n'umuryango wacu ukirirwa umeze neza. Nshuti zanjye, hari ibintu n'ukuri usanga bikwiye gusangira n'umuryango, ugasanga ni byiza. Ifunguro rya mu gitondo rero iyo risangiye n'abana, ukarisangira n'ababyeyi, ukarisangira wumva ari ibintu byiza cyane. Iyo utashye utaha abana bishimye, ugataha bameze neza, bavuga bati wa papa araje, mama araje, se sister cyangwa se mukuru wanjye cyangwa musaza wanjye baraje, ukumva rwose bishimiye icyo gikorwa, kuko gusangira biri mu bintu bihuza, bituma umuryango wishima. Gusangira nyine ni ibintu nibyo twita gahuza muryango. Hanyuma hano mfite amagi 4, ibi nibyo ngiye kwifashisha mu gukora ifunguro ryanjye rya mu gitondo ry'uyu munsi. Aya rero ni amagi ngiye kwifashisha kugira ngo natwe dukore omelette, twirirwe tumeze neza uyu munsi, kandi wagiye ku kazi nawe yirirwe ameze neza, abana ku ishuri birirwe bameze neza, nawe wagumye mu rugo rwose wumve umeze neza, kubera yuko nawe wafashe kuri iryo funguro. Kandi ubingibi ugasanga bihendutse kurenza kwa kundi rwose tujya mu kabari. Nkoresha 3, nta kibazo, 3 ndabona ko ahagije, ariko ninashaka nakoresha 4, nkashyiramo umunyu uringaniye kugira ngo utaza kubamo mwinshi. Ibi ni ibintu rwose ukora umuryango wawe ukishima, kandi nawe urabibona pe. Nta kuntu wakora iri funguro ngo nuza usange mama cyangwa papa, umugore se, abana ugasange barakaye. Oya, uburemye umuryango muzima rwose pe. Ni ibi ngibi rero tugiye gukoresha n'igitunguru kugira ngo dukore ifunguro ryacu ry'uyu munsi. Ibi nubikora mubyeyi, mwana, papa, nukuri pe umuryango wawe uzajya uhora wumva wishimye aho uri hose. Wumve numva ugiye kuza bavuge bati wa musaza wanjye, mukuru wanjye, papa se, mama baraje, kuko mwagiranye ifunguro. Iri funguro iyo urifashe wirirwa umeze neza, ku buryo rwose uba wumva umeze neza umunsi wose. Twagiye rero kubikora. Hanyuma rero ushyiraho amavuta ukayakwirakwiza ku ipanu yawe hose, kugira ngo omelette wawe cyangwa se amagi ugiye gukoramo omelette ataza gufata ku ipanu. Hanyuma tugahita dushyiramo cya gitunguru cyacu.
hanyuma rero igitunguru cyamara gushya ugahita usukamo ya magi yawe wamaze gukoroga. Umuntu ari gutekesha imbabura rero no kugenda gake gake, ukagenda nyine ureba. Ntabwo imbabura ari nka gaze, turagenda gake gake, ariko ni nabyo biratuma n'ubundi turushaho kugenda dusobanukirwa. Rero iyo umaze kubona umureti wawe umaze kumera neza, reka ukasa nk'ubyimba kugira ngo, urabona ko ngize gutya ntabwo wazamuka neza kuko ubu utarabyimba, kuko burya murabizi namwe amagi arabyimba. Iyo rero amaze kubyimba urabona ko uri kugenda uzamuka, nibwo ugenda nawe ucishamo agafoke gutya byomoka neza gutya. Nabibonye ko aribwo ugenda womoka neza. Hanyuma kandi wirinda gukomeretsa ipanu yawe, nibyo byiza. Ubu umuntu uri gukorera kuri gaze nyine tayari we yahishije. Hanyuma ukajya urekana wa yayandi atari kora akagenda ajyaho, ukajyamo hasi nawo ni kugenda ushya. Yego, bakundishije n'upanu, kuko ino panu ntabwo igishiririza pe. Kano gapanu ndagakunda cyane. Hari ipanu ukoresha ugasanga bihise bishirira, ariko iyi ngiyi uragenda uhindura. Urabona ko umureti wanjye uri kugenda umera neza rwose. Nyuma ugakora ifunguro ry'umunsi rwose, ukirirwa ukeye uguwe neza. Umwana ku ishuri akumva akaza kwifuza gutaha rwose, avuga ati ndasanze ababyeyi banyitaho. Umutware ku kazi ndasanze umudamu wanjye anyitaho. Kugira ngo si ibi ngibi wabikora agapfa kongera gutinyuka guca muri za siberi nako mu turesitora hirya no hino. Oya, ntabwo rwose ibi ngibi ntibyakunda. Hanyuma ukareba ko bimeze neza, dore ntabwo hano urumuka. Iyo aya ngaya kibasha kuba yavaho y'amanuri, uyu wagize w'umanuri ujyayo n'ahandi nta kintu gitwaye, yisanzuye. Katubureke rero umere neza, ushye rwose, kuko iyo uri gushya uba uri gukumuka hasi. Ubu rero urabona ko umureti wanjye umeze neza. Iyo umaze kumera neza ku ipanu uba wijyana. Hanyuma iyo yemeze gutya niko amavuta hasi aba yumutsemo n'intoza bikagera no hasi ubwo hahiye, tugiye no kugira hano hejuru naho homoke. Ugahita ugira gutya, ukagirira ku isahani, ukongera ukawuhinduriraho, ukawureka n'uwo hasi nawo ukumuka ugashya neza. Twumve uko bimeze. Ndabona rwose umureti wacu umeze neza cyane. Ubu tugiye kwarura ubundi tujye ku meza, ariko kamanze mbereke nuko hasi wabaye kugira ngo no hasi ukuntu umeze hose umeze neza cyane. Yego, dore ubu rero tugiye kwarura turye nta kibazo pe, kuko ubu ngubu harageze ngo dutegure ameza yacu. Hanyuma tugende gutegura ameza yacu. Ni gutya rero ubu ngubu tugiye kugenda dutegure ameza yacu, dusangire n'umuryango, ku buryo rwose tugiye kwishimana n'umuryango wacu. Ni gutya rero ifu iri ntabwo ryari gutya, ntabwo nanone ryaduhaza ryonyine. Reka tubifatanye n'akandi kantu kugira ngo umunsi urusheho kutubera mwiza. Rero ubu iri ni ifunguro ryacu rya mu gitondo tugiye kwifashisha
kugira ngo umunsi wacu ugende neza. Mwabibonye iri funguro rwose iyo urifashe mu gitondo umwana akarifata ukajya mu kazi, ujya mu kazi wumva unezerewe cyane. Hanyuma reka dukore tunywe icyayi n'umugati na omelette, hanyuma rero dutangire akazi tuguwe neza. Wowe rero tubanye ubwa mbere, nkwifurije yuko wakanda kuri subscribe, ugakanda share, ugakanda like, ugakanda n'akazogera na comment akazogera kugira ngo uko ibiganiro byacu bijye bihita bikugeraho ku gihe. Hanyuma rero ikiganiro cyanjye cy'uyu munsi naha ngaha ngishoreje, naho mu kiganiro cy'ubutaha turebera hamwe ibintu byinshi byadufasha kubaho kurya neza tukabaho neza. Bye bye.